iyi ni bibiliya iyo ni bibiliya bibiliya yera ndavuga ngo nuko ibasha kubarinda ngo mudasitara no kubahagarika imbere y'ubwiza bwayo mudafite inenge ahubwo mwishimye bihebuje ari nayo ariyo mana imwe yonyine n'umukiza wadukirishije Yesu Kristo umwami wacu icyubahiro n'ubushobozi no kuganza n'ubutware bw'ibyayo uhereye kera kose ukageza na none n'iteka ryose amen reka noneho ndisome muri bibiliya dukunda kwita ijambo ry'Imana iri jambo haranditsemo Imana nibasha kubarinda kugwa mu cyaha naho nashakaga Imana nibasha kubarinda kugwa mu cyaha ngira ngo icyo ni cyo zaba kugwa mu cyaha yego Imana yo Imana yose niyo ibasha kubarinda kandi kugwa mu cyaha ibintu no guhamya nge bwanjye none se sibyo ega ntabwo twabishobora niyo twanagerageje giye ku ruhande rwa nayo kaguhamya iyo nagerageje gutekereza ko hari ahantu maze kugera ubana na Kristo ko hari ibintu ntakora ndangiza kubitekereza bwake cyangwa bwakoraho gakeye nisanga ahubwo nakoze ibirenge kubera izihe mpamvu mba natangiye kwizera mba natangiye kuko ikintu bita kwizera ni ukuba dependent ni ukuba dependent ku Mana ni hahandi uvuga ngo njyewe mugani wa ya ndirimbo y'abaririmbyi simbashije noneho ikurinda ite ikurinda ite twatangiye kera tubivuga ariko n'ubu turabisubiramo ikurindisha kuyumvira ni ukuvuga ngo iyo ivuze ugakurikira ibyo ivuga ugakurushaho kumenya ukarushaho kurya rya jambo ry'Imana twavugaga ni uko data wa twese uri mu ijuru mukorana mu kukurinda nibyo akurindisha nta bindi iyo rimwe 24 verisiyo bibiri ijambo ry'Imana niyo nasomye Imana niyibasha kubarinda kugwa mu cyaha ikabazana imbere yayo mufite ikuzo ryayo nta makemwa muvuze impundu iyo mana imwe rukumbi yadukirishije umwana umwami wacu Yesu Kristo igumana ikuzo n'ubuhangange n'ububasha n'ubushobozi kuva mbere na mbere na n'ubu n'iteka ryose amen aha to him that is able to keep you from failing. Amen. Kuri iyo ibasha kubarinda gutsindwa. Gutsindwa kugwa. Voilà. Iyo turimo turavuga ibi bintu, ntabwo ari uko tuba tutazi ko twe turi abanyantege nke kuko twagwa. Ari nacyo abantu babibaza bya bibazo byo kuvuga ngo none ngo kamere ngo imirimo ngo gukora ibyo Imana ishaka kugira kubaho neza cyangwa se kubaho dukora imirimo myiza ikwiriye abihannye reka tubivuge gutyo abenshi batekereza ko iyo tuvuze kwizera ari ikintu kiri aho ngaho kidafite imbaraga zo kugira ikindi kintu cyatumarira ariko twe tuzi neza icyo twizeye icyo ari cyo kandi tuzi neza niyo twizeye iyo ari yo yuko ari ibasha to keep us is able to keep us from falling iturinda ni turinda kugwa kugira ngo rero kugira ngo iturinde kugwa mu cyaha iturindisha iki iturindisha kuba close kubana nayo dore ko nkwereke abantu bose twita ko ari intwari zo kwizera bari baramenye ikintu kimwe abantu twe twega muri iminsi tutazi bari baramenye ko ari abanyantege nke ku rwego rwo hejuru batashoboye habe na gato ko baramutse bonarebye ku ruhande bamera nk'uko byagendekeye Petero ubwo umwami Yesu yaramubwiye ati ngwino ari kumubwira yajya ari hejuru y'inyanja ati noneho niba ari wowe tegeka nze aramubwira ati ngwino Petero yavuye mu cyakoze ahanze amaso umwami Yesu akurikira iryo jwi amubwiye ariko akuye amaso gato atangiye kureba imirabo yahise agwamo imbere imirabo ntacyo ikubwiye miraba se nitwaje urumva Yesu apfa ku Yesu wategetse apfa kubaha icyo ngiye ngomba gukora ni kudakura amaso ku mwami Yesu no kudakura amaso ku ijambo yavuze kuko yatangiye kureba arivuga ati yo yimiraba yibagirwa rya jambo ry'umwami yibagirwa rya jambo ry'umwami urimo urabyumva aba bantu rero twita intwari zo kwizera bose bari bahuje ikintu kimwe cyo kumenya ububi bwabo cyo kumenya intege nke bafite cyo kumenya ko badashoboye
noneho gukura mu mwuka tujya tuvuga no kurushaho gushura ibyo gukura mu mwuka no gurushaho gushura kudashoboye gukura mu mwuka ariko ariko kugira ahantu dakora kuko ibyo babona ibyo babona furuwiza umuntu wamenye ayo makuru urumva bo babona njyewe nyiranuka wenda niba ariko babyita bakabona wenda nta byaha runaka bakabona wenda hari ukuntu mbayeho ubuzima gukorana na Kristo bukomeye bakabona mbasha kubabarira byoroshye bakabona nkunda abantu ku rwego Imana ibishaka reka bajye bambona bakambona mundi gitangaza ariko ibyo ni furuwi izo ni imbuto zo kumenya ko ndi umunyantege nke ku rwego rwo hasi noneho narangiza nkagenda nkajya ku birenge by'umwami Yesu simpava nkamwizera cyane yavuga ijambo nkaryubahiza kuko umwana wese avuga ngo ndubaha ijambo rya mama par exemple abonye uri nko mu kaga umwana abonye ari mu kaga mama akamubwira ati gendana nanjye nugira nanjye ntacyo shinga ibirenge aho mvuye umwana agakurikiza ibyo ntacyaho abo bantu rero nabo niko bigenda bamenye neza ko badashoboye bamenye neza ko bo badafite imbaraga zo kwineshereza kandi uko bagenda urushaho kuyegera niko bagenda urushaho kubimenya uyu muntu yegera Imana ubundi kintu cya mbere urushaho kumenya urushaho kumenya ububi bwawe n'intege nke zawe ni iki kintu kigaragaza ko wabonye Imana kuko nyine wikompanya nayo ubona buriya iyo umuntu turi kumva abantu bari kuvuga ngo uyu munsi twasenze ngo tubone Imana ukaba ukiri kubona bari gusimbuka bagasimbuka bakajya mu birere ntabwo ari baba babonye ababonye kindi yaba ari morale mugana iyo pasiteri zigira inshuti ajya avuga ati hari ibintu bitakunezerwa no gufashwa biratandukanye kubera ko buri muntu wese wabashe kugera imbere y'Imana akabona ubwiza bwayo umuntu wese ageze imbere nta kindi kintu akora uretse gupfuka amaso akavuga ati guhisha turebe wa mbere ni Yesaya ko yarabyivugiye yabonye Imana abona icyubahiro cyayo abona ubwiza arahahagarara Imana yamwemere kuhahagarara avuga ushimishe ndi umunyamirwa nta nubwo ari Imana yavuze ngo uri umunyamirwa yanduye we yimenyeho kabisa umugabo ijambo ry'Imana rero rikunda kwita ngo ni umugabo ukundwa Daniyeli yumvishe ijwi icyo yahise amera nk'aho amagufa ye amuboreyeho aragwa kugeza ubwo abanyeri wamuhagurukije aramushingisha amaguru dore na wa mwigisha wese yakundaga si byo yohana mubyayishu yaryamaga mu gituza cya yesu ariko yumvise yesu ubwiza bwe ngo ahindukire amubonye yaguye hasi mu rwenda icyamukomeje nuko yamubwiye ati humura oye ntabwo ari we urumva yahise amubwira icyamugaruye ni uko yahise yesu ubwe yahise amwibwira ati humura genda arufa na omega hena rapfuye ariko ngo ngundi barishimwe ese kiyeri yumvishijwe nawe ikubita hasi nk'upfuye kugeza ubwo yavuze ngo ni umwuka wamwinjiyemo arangije amushingisha ibirenge mu yandi magambo rero umuntu wese wahishuriwe imana wagize umugisha wo kujya mu bwiza bw'imana nta kindi kintu amenyerayo abona gukiranuka kw'imana ku rwego rwo hejuru yarangize nawe akabona uburyo ari umunyantege ibyo rero iyo ubimenye niho wakuze mu buryo bw'umwuka hanyuma ibyo bigutera iki bigutera kutizera n'umunsi n'umwe ahubwo bikagutera guhora uba ku birenge wowe nta potential n'iyo yes rega niki tafite ko kwifuza ko umugore kuzaba ku mugabo kandi umugabo ni Kristo twebwe turi umugore turi toretoro n'umugore we ni umugeni wa Kristo si byo noneho yes ndagendera ati nayo zanjye voila ngo kugira ngo imbaraga za Kristo mani shimwe ni ukuvuga ngo rero uko kuntu mba ku birenge nabashije no kumenya ko nta kigenda cyanjye nabashije kumenya ko ntaho nta mbaraga ko umva ntacyo nakimarira ko ntako nakigenze bintera kuguma ku birenge by'umwami bikantera kumvira umwami kuko njye mba nzi ko nintangira kwitekerereza no gutekereza ibyo mvuga no kumva ibyanjye bitazavamo kuko hari igihe abantu batekereza bajya bavuga ati ariko ibyo ntabwo ngo umujyi w'umunyaka w'igikirwe tutaba amarobo ngo yesu ngo ntafite ngakanaka kabwito bakoramo birangire ariko urabona yesu biriya bintu ngo umuntu afite amahitamo ye ngo yesu afite ibye ngo nawe afite amahitamo yawe cyangwa kikwereka ko iyo umuntu ari gukura mu mwuka nyine amahitamo ye
agenda shira. Yes. Agasigara mbanita kwa ya. Nuko, yes. Lewa grafu ya watu kuna kuzi. Eh. Mati, jimte mbuna mtuzi. Yes, naka ni kia. Yes, ntabwo muri byo nishakiye muri byo data yantumye gukora muri byo data ashaka kandi kuvuga gutyo nsuko nawe yari afite ibyo yashaka ariko ubuzima bwe n'umubano we na se ntabwo byemera ntabwo byakunda niho kuvanga bari ngiyewe ndumuhunga ariko ndagerageza wanita yo nkajya mu mihango ino mama uri kubona muri imisa abantu baparanganye mu mutwe munagabaga ati ngiyewe ndumukobwa ariko niyumva nk'umugabo Yeah, bindi biri kuza muri business ndashaka kuvuga aho. Tagira bumva ko twabavuze nabi. Ariko n'icyo kibazo gihari. Nubwo ngo rero iyo wamaze kumenya ko uri umunyantegenye ukamenya ububi bwawe nta kindi kintu ukora. Uba kubirenge by'umukiza. Ntunatekereza no kuba watekereza ibyo kwiyu. Iyo kwibwira no kwiyu. Bikunda ugatega. Nimvuga ngatekereza n'ibyo ntekereza ugabye ntabwo biri buze kuza gutuma muri gushaka. Aho ndashaka kugira ngo menye icyo ushaka. Nimara kumenya icyo ushaka bari cyo nkora. Jeze nakiyobora. Ahari we. Uruho kuvuga ngo menye icyo ushaka nimara kukimenya ari cyo nkora aha umuntu ashobora kugira ngo harimo step ya mbere yo kukimenya step ya kabiri yo kugikora no kukimenya ni ukugikora kukimenya kukimenya tuvuga ntabwo ari cya kindi cyo kugira amakuru wabwo tuvuga kwa kumenya kwa intimacy kukimenya direct ariko kugikora ukaye wenda ntabwo kukimenya wenda hari etape yawe yo kukimenya wagigezeho Oya biri bifite ukuntu biri bifite ukuntu bibera nk'ibibera icyarimwe. Uko urumva ari uko urumva Yesu avuga mu mugire mubwira amahanga ureruka cyangwa abanyarwanda. Mugire mubwira amahanga yose kwihana no kubabarirwa mu izina ryanjye. Sibyo? Kuko amahanga yose agomba kubwirizwa kwihana no kubabarirwa mu izina ryanjye. Bikumva ko wenda harimo etape ya mbere yo kwihana. Hakaba n'etape ya kabiri yo kubabarirwa indaya rahabu rahabu igihe yakiraga batasi bavuye mu bisirayeli hari ijambo yababwiye ngendeye ku cyo ubuze yarababwiye ngo twamenye ko amen iryo jambo harimo kwihana harimo no kubabara twamenye ko imana yabahaye ikintu Ahora, ahora ya pues ate ibyo bicyo ntabwo. Deja. Irwo mishire. Muragifite. Iryo jambo ryo nyine bihita rimushira mu ntwaro zo kwizera. Amen. Uko gahunda ni ukumenya rwose. Udashidikanya. Haleluya. Gahunda ni ukumenya rwose udashidikanya. Iyo niyo gahunda ihari. Iyo kibazo rero cyo kumenya tudashidikanya. Ahora, iyo twaravuze ngo mucyaha bica gahunda. Abiciye gahunda yo kumenya tugomba kuba cyane kandi n'ubungubu kandi n'ubungubu nibyo turimo kandi n'ijambo ry'Imana natwe niryo ridukorera nuko ducyaha iyo turimo turi icyo gahunda kuko gidukorera gituma turi tubyibwira amanywa n'ijoro kuko Imana yari yabibwiye Yosuwa ni ukugira ngo tugere natwe kuri cya kigero cyo gusa na Kristo tube turi abana nk'uko Kristo ari aba ari nako tuba ari nako dukora rero turagira ngo tumare impungenge abantu batekereza gukiza ni ukwizera gusa arangiza akavuga ngo ariko ngo abantu ngo bagomba ngo ibyo ngibyo rwose nimuve iyo myumvire ntabwo ari imyumvire ku giti cy'ubugingo ni imyumvire ku giti cy'ubwenge kuko ni imitekerereze yayo niba kwizera kudukiza twabonye ko ari imbaraga kandi ni imbaraga ihindura ikora transformation ntabwo iteraho ibiremo iraguhindura wamara guhinduka kujyana muri ya mirimo twabonye Imana yateguye Data wa twese uri mu ijuru ubwe yifitiye ibyiri yifitiye icyizere yuko abasha kuturinda icyaha ntabwo wafata umufuka mushya ngo ushyire ikire mu gishanga ntabwo bikunda ntabwo ibyo ntabwo bijya bijyana ntabwo bijya bijyana urumva ndetse ko bakuru bamubwiye ati atura mwana we ati ibyo afite ibyo bisanzwe ibyo ni byiza yaba yiyizeraga Yesu Uyu muvuka mushya uvuma neza birimo bishaka kandi icyo umwami yagiciriyeho iteka iyo ni ikinyo
icyo ni kinyoma mugambi umwami yaravuze ati imifuka mishya igomba rigomba no kujyamo iyo wino nshyashya wino nshyashya abantu bajya babyumva n'ubutumwa bwiza ubuzima tuvuge ibintu biri provabo ndakubwiza ukuri iyo ushatse gufata ya myitwarire isanzwe yawe yo kwifatafata y'ibintu bishaje ukaza kubyongera kugakiza cyane rwose niko bigenda umva umva yeme hano hari ijambo ryahinduye ubuzima bwanjye umunsi natangiraga kumenya ko nta kindi kintu nkwiriye kuvuga kandi makuru akwiriye kunzamo uretse kuvuga Yesu uko mwanditsi wa Zaburi yavugaga aravuga ngo na makuru y'agakiza k'Uwiteka niyo tuzajya tuvuga ngo umunsi wira nanjye icyo gihe mbimpindura ni ijambo nahuye na Yesu yaravuze ngo Yohana 15:5 ni njye muzabibu namwe muri amashami uguma muri njye nanjye nkaguma muri we uwo niwe wera imbuto nyinshi kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite ntacyo mubasha gukora kandi abantu bazi umurongo wa karindwi nimuguma muri njye amagambo yanjye akaguma muri mwe musaba icyo mushaka cyose muzagira kandi ntabwo ntango bawuzi bose bazi igice cya kabiri musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa ariko iki kintu cyo kuvuga ngo mube muri we amagambo ye agume muri mwe niyo kizatuma handi yaravuze ngo ntacyo mubasha gukora mutamfite ikigerwaho yego mukera imbuto mukanasaba icyo mushaka cyose mukagihabwa kubera iki imana ikora iki imana ikora ibintu ushake bwayo ntabwo ari twe tuyemera gukora ntabwo bajya bihisha ibintu ngo twemba ko mwemera gukora imana ntibibaho uko bishoboka ikora icyo bashatse ibyo bivuze ahantu henshi mu ijambo ryayo ahabwa ikibandi cya kindi twavugaga yuko iyo tumaze kugera muri we ubushake bwacu buhura n'ubwe none twajya tuvuga tugahita tuvuga hangaje amen gutekereza ko dutekereje n'ubundi nawe nicyo nicyo nawe ashaka haleluya kuko nicyo kiba cyabaye iyo turi muri we nawe akaba muri twebwe tugira gutekereza kumwe twagira gutekereza kumwe rero nta bindi bintu twifuza nibyo tureba byatuma dusaba bikemera hano rero muri gatanu niko yavuze ngo ngewe ndi umuzabimwega muri amashami noneho uguma muri njye nanjye nkamugumamo uwo nguwo niwe uzabasha kwera imbuto nyinshi rero si imbuto nyinshi zo kwera n'izi sibyo bintu twavugaga muri rya jambo twatangiriyeho nibyo twavugaga izo mbuto zose zikwiriye abihannye nta handi hantu biva umuntu ubasha kubyera n'umuntu umwe gusa n'umuntu urya uri kumuzabibu mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye amen amen bavuga mu kimu baro yee bone ko ngo noneho umwifite imbuto nari zo kwezwa kwanyu yego yee ariko uzi ko ari isome neza ariko nicyo twashaka kubwira abantu ngo mwifitiye imbuto kandi izo mbuto dutekereza ko ari izindi ni ukwezwa kwanyu amen ubwo rero urumva ko imbuto zacu ntandi zituruka tumaze kwezwa n'iki n'ijambo rye n'ijambo uko twumva ijambo rye tukaryizera ni kwa kwizera which is not alone ni ukwizera gusa ariko noneho ubwo mwabatuwe kubyaha mukaba muri imbata z'Imana mwifitiye imbuto zanyu arizo kwezwa kandi amaherezo yanyu ni ubugingo buhoraho amen mwifitiye imbuto yes zo mbuto rero gatekereza ko nari ibyo atabwo ni ukwezwa kwezwa n'iki n'ijambo mwifitiye imbuto ariko izo mbuto udatekereza ko nari ibintu by'ibihimbano ni ukwezwa ni ukwezwa nta kindi nahakumva nta bindi bintu bitweza n'ijambo mugume muri njye kwa kundi Yesu amagambo yanjye ni muri njye ko nta kintu washobora gukora mutamfite ariko rero Yesu twarabonye asigaye rero dukore ibintu reka uwo mu Yesu waba arabonye ntacyo uwo ni Yesu w'umuhinzi uwo ni we uribuka rya jambo mwene udategeze kutuganiriza aho ati hari abavuga ukuntu kwizera tutagomba gushaka ibindi bintu bikongerwaho kubwako konyine ufite imirimo yesu ati niyo niyakubara avuga ati ni gute wabona mwene so ashonje
kazi kamugira ati amahoro mwene data agenda amahoro ndagusengera kandi afite njye kumuwa kuko uko kwizera mfite imani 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 ndafungura amaso ngahita mbona ko mwene data shonje kandi abantu bazi kandi abantu bazi ko ndura mwene data kuvuga ari umusengero oya ura mwene data wa mbere kuvuga ni twebwe ni Yesu uri kuvuga ati ni gute Yesu yabona mwene se ashonje yarangiza kamwimbye kuri akigera ati Ibya bintu twasomye muri rya gice yarebye abantu babona ko bafite inzara arangira ngo bagirira imbabazi aravuga ati ngiye nabagaburiye aba bantu bakicwa n'inzara bagwisari mu nzira rero uku kwizera dufite ntabwo nyine mugandi kuvuga ngo reka twakire ubundi ngo nyuma ngo noneho dushake kuza direct donc ukwakira winjira mu bikorwa byaka ariko Kwa sio kuzera kwenye wimbi. Oya. Hapo nuko kuzera kwa kugufiti yako ariko. Kwa wanyo kwa mirimo yako. Na gari mirimo tu gushakira. Mama nuko atexta ya jandisi. Gisha kwa mpuka karo kuzera kuteranyo. Oya. Nuko kuzera kudafiti mirimo. Yes. Nuko kuzera. Kwenye. Oya. Kwa kuzera kufuye. Kwa kuzera kufuye. Kwa kuzera kufuye. Yes. Oya oya oya. Hapo kwa kuzera ugako kwa kufiti kuza kuyikonteninze ni nkuko iyo tuguze telefone iyo tuguze telefone baratubwira ngo ni telefone tugiye kugura ariko mu by'ukuri accessories iraza charge iraza ekuteri ziba zirimo iyo ufunguye box ya telefone original ibyo bintu ko ari bibiru bisangamo ndabeshye ariko ujya kugura iki ni telefone ntabwo ubujye kugura charge Chargeur hari aho bazigurira ariko iyo ngo chargeur uvuga ngo naguze chargeur ntabwo ngo naguze telefone ariko iyo uvuze ngo waguze telefone is a direct ni package uko kwizera ko cyabona ko niko kumeze kandi iyo mirimo twabonye ko ari imana yiteganyije kera si yanjye si tugira imana inama ngo nyibwire ngo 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 ndice nakure nakumenye n'abaprema munda ngo kandi nakwejeje Hallelujah. Hala uprima muna ungo. Mungano wana sato, na kwejeje. Kana kwa nyoko kwezi kwa chanyo mbuto. Yego. Mwa ki mbuto zawe, na siku hali. Deja. Hallelujah, hallelujah. Ni kwa mimezi. Rero, niwa huu mbo wichano kwa mkako wize. Ukawaku wize na kwa wana na mbuto kufi. Wachiri chindi. Wachiri chindi. Kugio mamu, kugio mbazi zima. Turakwingingira. Ugaruke kuri Kristo wangu. Turakwingingira. Ugaruke ku ijambo ry'umusaraba. Uko wone niho mbaraga. Turakwingingira kubwi imbaraga umva kubwi imbabazi z'Imana. Turakwinginga rwose. Ngo nawe ujye kwiyunga. Ujye kwiyunga na Kristo aguhereza ibi bintu tuvuze kuko myaga ari amagambo ahubwo ngo ibyo nibikorwa. Kandi niko butumwa bwiza ngo niyo mbaraga y'Imana. Ihesha uwizera wese. Niyo mbaraga ini mbaraga y'Imana ibintu tuvuga ntago ari ibintu biraho ngaho ahubwo bikujyamo byarenza ariko kubera dinamika Imana iwa umugisha